si kera cyane ngeze mu maso undasikica ubwo ndamiraza ngacya mu maso uko nkubonye umutima utera utinya ariko utwawe nituza ntuzutana amazi. Uko bukeye unyuzura cyane gusa ndabizi ko bidakwiye kuko natinze kugera aho uri ahari abarinjye ushinze ntacurwa ntotwa nk'uwazubaye. Ubizi cyane unsomye mu maso simpisha rwose ariko mpisha byinshi kuko natojwe kuziga cyane ngo ejo igikwiye mba ari cyo ndonka cyo kudasenya ibyubatswe imyaka. Si gusa hanze n'imbere kandi indemo yawe ijya inkora ahantu si zimwe z'ubu n'iy'ubumuntu aho wabaye ntihasuherwa nayo amatiku yazira cyane. Imboni zawe n'inyumvu hanzwe binsaba cyane bisibyo nsenga mutima ukeye w'ubushishozi ntabona ahandi kuva na kera no kurutunze n'intakemango. Bwa butore n'ubwitange ubwuzu bwinshi binwanwa bitwenza ibitwenge bitwishuka twunza umuneza umugambi n'intego ukabyubaha cyane ugatoza umubanizi mbyiruke zeze. Nkumva cyane ntanakuruzi waza nkitsa nka buri jambo gusa buriya mvuga cyane no kukureba njya mu gituza nkuzura ituze kurya iyo undebye. Intoki zawe ni nk'umuringa uko zitonze aho ku kiganza zifutse idogo zizira indonyi iyo zihunze amatama yanjye ziba ari cyuki zikandembya. Karya karumba tuba tubyina cyane na burya bwema tuba duhuje naho umuneza unyatse inshe zose narirya hobe ndirira iteka na cya kiganza kurya tugenda. Tumwe duhuza mbona tubaye nkibaza cyane icyo kibitera nkibuza cyane kwibaza cyane ngo hato ntaduka nk'igihanda ngashira ubwoba aho ntabikwiye. Ntuhu rwaho rwanga iwawe urwana urwanya ihezwa ryose wanga umwagutinya itiku ukanga birya ukunda biga nta buryarya urutazeruje. Cyuma cyatejwe abakeza cyuzuzo cyuzurijwe inzare cyitabiro cyazonze ntikitazuyaza saro ntasumbwa nso y'urusage wasaritswe ubwisenge ntarorera. Ngo tutsihirwe utunge utunze utorwe utaka utetuteshwe bitinde iteka utarame natwe na burya hirya nkubona isango n'ingabe yawe ibe nyabihumbi. Umunsi wanjye nzasigura kuzira icyangiro mu matwara kuzira icyanze mu cyasinzi kuzira icyusa na cyugazi kuri icyuzuzo cy'intango. Nzavuga kuri mwiza utarutwa ncira imbere ntuze nkuvunye ihobe bitabaye ibyo ngo usige bitinde kuko wabaye ruti rutitiranywa Minwe ifutse idogo mu ncyo dukeje.